Yes, reka tubasuze kandi tubifurize kugubwa neza mwese mufata umwanya mukagenda mubana natwe muri gahunda z'amakuru atandukanye, amakuru bari kuvugwa mu Rwanda, mu Burundi ndetse no ku isi hose. Tubagezwa n'andi makuru atandukanye bari kugenda cicikana ndetse anavugwa ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye. Ngusabe niba ari ubwa mbere udukurikiye, ure munsi ya video kandi kuri buti tukuru kore subscribe maze wiyongere mu buryango mugari w'abana natwe muri gahunda z'amakuru ndetse n'ibindi biganiro bitandukanye tugenza tubagezaho. Amahoro y'Imana n'imigisha bikomeze bibane namwe. Muri amakuru nzakubwira ko mu ntara y'Iburasirazuba bw'u Rwanda mu karere ka Kayonza hari kuvugwa abasore bakoze amahano adasanzwe, aho kugeza ubu ngubu urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB rwabataye muri yombi kubera icyaha gikomeye bakoze. Muri amakuru kandi ndakubwira ko mu ntara y'Amajyaruguru y'u Rwanda mu karere ka Musanze hari umuyobozi w'umudugudu ushinjwa kugambanira abagore bagasambanywa ku gahato n'abagabo bamuguriye inzoga, akaba arizo tujye kugaruka mu buryo burambuye. Ngusabo bane natwe maze wumve uko byifashe kandi niba ari n'ubwa mbere udukurikiye, ureye munsi ya video kandi kuri buti tukura ukore subscribe maze uyongere mu muryango mugari w'abana natwe muri gahunda z'amakuru ndetse n'ibindi biganiro bitandukanye tugenza tubagezaho. Amahoro y'Imana akomeze abane namwe. Reka duhere mu karere ka Musanze. Nyuma yo kubabwira iyi nkuru iyi Musanze, duhite tugusubira mu karere ka Kayonza tubabwire amahano adasanzwe yakozwe n'abasore batawe muri yombi. Reka duhere mu karere ka Musanze, ari kuvuga inkuru y'umuyobozi w'umudugudu, akaba ari umudugudu uherereye mu kagari ka Murago mu murenge wa Gataraga mu karere ka Musanze, aho uyu muyobozi w'umudugudu atungwa agatoki na bamwe mu baturage kwagurirwa inzoga n'abagabo bifuza abagore bo gufumbata, ubundi akabarangira aho batuye bakajya kubasambanya. Umwe mu muturage utuye ahangaye witwa Nyirabasabose Godance wo mu mudugudu wa Rwinzovu akagari ka Murago umurenge wa Gataraga ashinja umukuru w'umudugudu kuba inyuma y'ikibazo cyo gusambanywa ku ngufu bikamuviramo ubuharike. Uyu muturage akabavuga ko abakobwa bo muri aka gace bibana ndetse n'abagore batagira abagabo bazengerejwe n'abagabo biturutse ku muyobozi w'umudugudu ugenda abagambanira bagafatwa ku ngufu umunsi ku wundi. Uyu Nyirabasabose akabavuga ko hari umugabo wamwinjiye bitewe n'umuyobozi w'umudugudu akabanza gutabaza uyu muyobozi ariko akamwima amatwi bikarangira yemeye kuba umugore we, aho uyu umugore avuga ko baje kubyarana abana bane none akaba yaramutaye yigira mu gihugu cya Uganda. Ati nk'uwo mugabo yashyaga amafaranga umuyobozi w'umudugudu akamusengerera inzoga agahita amubwira ngo umugore ariyo cyayo umuraze. Uyu muturage akabavuga ko na nyuma yuko umugabo amutaye umudugudu yakomeje kujya amwoherereza abagabo bakamusambanya, ariko we akaza kuva muri izi ngeso ndetse agashaka umugabo mu buryo bwemewe n'amategeko, ariko bikababaza umuyobozi w'umudugudu aho yagize ati maze gusezerana n'urundi mugabo nanze uburaya ushinzwe umutekano afatanyije na mudugudu baraza baravuga ngo simba narasezeranye n'uwo mugabo ngo mba nararetse nkajya ndyamana n'abo bagabo ngo uwasinze wese akajyaza akantahaho ahita aca icyangombwa nasezeraniyeho. Ibi rero akaba ari ibyatangajwe n'umwe mu baturage bashinja uyu muyobozi w'umudugudu kubagambanira akabateza abagabo babasambanya. Aho uyu muyobozi w'uyu mudugudu ushinzwe ibingibi akaba ari umuyobozi w'umudugudu wa Rwinzovu ahakana ibingibi, akaba ari umuyobozi witwa Bimenyimana Jean Pierre akaba ahakana ko ibyo uyu muturage avuga byose atari byo, akavuga ko ibyo avuga ari ukumusebya ndetse no kumuharabika. Aho uyu muyobozi w'uyu mudugudu yagize ati ntaho mbizi ibyo, ubwo nafata igihe cyo kuvuga ngo nje gufata umuturage muteze abantu bamwangiza koko ibyo sinabikora. Akaba ari ibyatangajwe n'uyu muyobozi w'umudugudu nyuma ya bamwe mu baturage bakomeje kugenda mushinja bavuga ko uyu umuyobozi agambanira abagore maze bagasambanywa n'abagabo. Akaba ari inkuru iri kuvugwa mu karere ka Musanze mu ntara y'Amajyaruguru y'u Rwanda. Tukazakomeza kubakurikiranira iby'iyi nkuru nyuma yuko inzego z'ubuyobozi zaba zagize icyo zitangaza kuri iki kibazo cy'aba bagore bashinja uyu muyobozi w'umudugudu kubateza abagabo. Reka dukomeze amakuru yacu tujye mu ntara y'Iburasirazuba bw'u Rwanda mu karere ka Kayonza, aho basore babiri bafatiwe mu cyuho babaga
bagaburiraga imbwa ngo bayigurishe abaturage babeshya ko ari inyama zihene na basore babiri mu murenge wa Mwiri mu karere ka Kayonza bakaba basanzwe mu ishyamba babaga imbwa kugira ngo bayigurishe bagurishe inyama zayo ku baturage babeshya ko ari inyama z'inyamaswa z'ishyamba cyangwa se ihene nkuko bamwe mu baturage babitangaje nyuma yitabwa muri yombi ryaba basore ibikaba byarabaye kuri uyu wa gatandatu ku itariki ya 26 mu murenge wa Mwiri mu kagari ka Kageyo aho abasore babiri basanzwe mu nkengero z'agasantre kitwa Gasarabwayi bari kubaga imbwa ngo bayigurishe inyama zayo amakuru yatanzwe n'abaturage avuga ko atari ubwa mbere aba basore bakora iki gikorwa ngo kuko basanzwe bagurisha inyama z'imbwa babeshya abantu ko ari inyamaswa z'ishyamba babishe cyangwa ihene maze abaturage bakazigura ku bwinshi bagira ngo ni inyama zisanzwe umunyamanga nshinga bikorwa mu murenge wa Mwiri witwa Ntambara John akaba bwitangaza makuru ko aba basore bafashwe bari kubaga imbwa aho abaturage bavuga ko ari akamenyero basanganywe ko kubaga imbwa bakayigurisha babeshya abaturage ko ari inyama z'inyamaswa y'ishyamba cyangwa ihene maze zikagurwa na benshi bazi ko ari inyama zisanzwe aho uyu munyamanga nshingwa bikorwa uyu murenge yagize ati aba basore bose nubundi basanzwe ari ibirara twaje kubafata rero bari kubaga imbwa ariko banze kuvuga aho bari bayijyanye inyama bari bajyanye inyama zayo gusa makuru twakwe mu baturage nuko bari bagiye kugurisha inyama zayo abaturage nyiri iyo mbwa we ntabwo aramenyekana akaba ari ibyatangajwe n'umunyamabanga nshingo bikorwa w'uyu murenge gitifu Ntambara akaba yavuze ko ngo kugira ngo abo basore bafatwe ari amakuru yatanzwe n'abaturage aho basabye abantu batandukanye kujya bashishoza mu rwego rwo kugira ngo bagure inyama biseye neza aho zaturutse aho uyu munyamabanga nshingo bikorwa yakomeje agira ati abaturage twakoranye inama tubashishikariza kugura inyama bazi neza aho zaturutse abacuruzi b'inyama bo turabasaba gushyira ibyo bacuruza ahagaragara niba ari ihene bikagaragara aho kugurisha umuntu inyama batazi naho zaturutse kuri ubu ngubu rero aba basore bakaba bakurikiranwe n'urwego rw'igihugu rw'ubugenza cya RIB aho bafungiye kuri station ya RIB ya Mwiri mu gihe hagitegerejwe cyangwa se mu gihe iperereza rigikomeje ndetse aba bakorerwe dosiye kuri ibi byabakurikiranweho reka turebe icyo amategeko ateganya kubijyanye no kugaburira umuntu ibintu bishobora kumugiraho ingaruka nkuko bigaragara mu ngingo y'154 y'igitabo giteganya ibyaha n'ibihano muri rusange aho bavuga ati guha umuntu ikintu gishobora kumutera indwara cyangwa kumwica umuntu wese utera undi indwara cyangwa kudashobora kwikorera imirimo umuhaye ikintu gishobora kumugiraho ingaruka ariko atagendereye kumwica ikintu gishobora kwica cyangwa ibintu nubwo bitagira ubushobozi bwo kwica bifite nyamara ubushobozi bwo gushegesha ubuzima ahanishwa igifungo kuva ku myaka 2 kugeza ku myaka 5 n'ihazabu y'amafaranga y'u Rwanda kuva ku 100,000 kugeza ku 500,000 igihe cyose igihe icyo kintu gitanzwe giteye indwara idakira kudashobora kwikorera imirimo burundu kudashobora gukoresha na busa urugingo rw'umubiri igihano kiba igifungo kirenze imyaka 5 kugeza ku myaka 7 n'ihazabu y'amafaranga y'u Rwanda kuva ku 500,000 kugeza kuri miliyoni 1 amafaranga y'u Rwanda igihe icyo kintu gitanzwe ku bushake hagenderewe kwica igihano kiba igifungo cya burundu ibi rero akaba ari ibiteganywa kuko nkuko tubizi bimwe mu bice bigize imbwa cyangwa se bimwe mu bice by'umubiri w'imbwa n'uburozi ibi rero bikaba bishobora kugira ingaruka zikomeye ku kiremwa y'umuntu cyangwa se ku buzima bw'umuntu aho rero aba basore bashobora kuzahanishwa n'aya mategeko bitewe n'ibi ngibi bari bashaka guha abantu ngayo nguko ibi ni byabereye mu karere ka Kayonza mu ntara y'uburasirazuba bw'u Rwanda aho ubuyobozi bwahise bukoresha inama kugira ngo bamwe mu baturage bitondere kugura inyama aho bamwe mu baturage bavuga ko aba basore bafashwe bari basanzwe babaga imbwa bakazigaburira abaturage babeshya ko ari inyama z'ihene cyangwa inyamaswa bakuye mu ishyamba ngayo nguko reka ngushimire cyane ufata umwanya ukabana natwe ngusabe niba ari ubwa mbere dukurikiye ukande kuri butitu ku rukore subscribe maze yongere mu muryango mugari w'abana natwe muri gahunda z'amakuru ndetse n'ibindi biganiro bitandukanye tugenza tubagezaho amahoro y'Imana abane namwe turabakunda cyane.